Mwese mukomeje gukurikira gahunda za BTN TV z'uyu wa kabiri tariki ya 9 ukwezi kwa gatanu mwaka 2023 mwaka rero tukaba twenda kugera muri Median cyangwa se twenda kugera hagati mu gihimba cyawo twaje rero muri sport nyuma yaho mwakurikira makuru mukanakurikira icamakezi ya soza twitwaje muri Sports Zone Serge umeze ute fresh mu kanya rero ufite muri Sports Updates bari bamfite nande kumwe na Liliane genda mbabwira ko ibintu bimeze ndimo ndababwira ko ejo tuzahazacu wambaye ejo hazaba iki imikino ibiri zabera mu ntara rayoni yakirwa na Mukura Victory Sport mu gihe cy'ikipe ya majepfo ikipe ya APR zabera kira Kiyovu match ikomeye mu ntara y'Iburasirazuba ko bizagorana ejo ni match match zombi zikomeye z'amakipe mu makipe anazakina atatari muri Big 4 Mukura ni iri hanze yayo ariko Mukura mu byo iri mu byo bari guharanira Mukura iri mu biziheruka ni iyo ku gikombe yego ni iyo ku gikombe cy'amahoro eh muziri gukina ubu ngo muzirimo kuko ari 2018 ni iheruka 19 AS Kigali 20 COVID ni cyaba 21 ni cyaba 21 nabwo ni cyabaye kiba 22 AS Kigali numva ngo mukura amakipe ari gukiza azabakina niyo defending urunera kwahamagaye ndi mu kiganiro bigenze bite gushobora gusanga telefone yihamagaye cyangwa ukabisa ubu telefone uri yamagaye nta wami urumva ni ibibazo bizinezase cyanda wa kabiri nyine biba biraha none se wakora iki ari stat washyize ko ari post wa post zengiro intero ubwoba abakinyi batatu witwa Neymar nani witwa Presnel nani mvango Presnel Kingsley Coman hakaza Eduardo Camavinga ndetse na Kylian Mbappé to Manchester United is a possible deal. Ibyo ni bibayeho. Hanyuma witwa Marco Verratti kujya muri Real Madrid na byo ngo birashoboka cyane kuko ngo ari kuvugana isaha ku yindi n'uwitwa Carlo Ancelotti. Hanyuma rero witwa Eric Ten Hag akavuga ati David De Gea agomba kuguma Manchester. Uwitwa Frank Yannick muri Tottenham rwose ngo ni ibintu bishoboka cyane. Uwitwa Neymar Junior Santos mu ikipe Newcastle nabyo ni ibintu bishoboka cyane. Hanyuma witwa Wilfried Zaha to Chelsea is a possible deal. Zlatan Ibrahimovic FC Monza ngo amenye bana. Chelsea ikipe yabiguze nani? Iyo bita urumva FC Monza ngo irashaka kubita Zlatan Ibrahimovic. Iyi kipe azabagiye muri Monza ya buri club ya 10 iri professionnel agiye gukinira. Uri kuvuga kuri Wilfried Zaha. Zaha. Ntabwo Chelsea ntabwo yabiguze. Chelsea ifite abayungerega beza kandi benshi. Chelsea ifite abayunga beza kandi benshi. Kandi barusha Zaha. Nari kunyandikira message nyinshi ansobanurira ibintu kandi namaze kubyumva. Urumva? Hari abantu gusobanurira ibintu ukamubwira ati ndabyumva akomeza akandika agahita ashyiraho n'ibindi kandi agatongera kugira meaning icyo gihe rero uzi icyo mpita nkora ndakwihorera ajya amubwira ni cyane ati baba ati cyane rwose ndabwo mpita nkora ngo sawa oya sawa burya hari abantu babifata nabi ariko biba ari sawa cyane hanyuma ni gutyo gahunda zifashe twashyira muri Sports Zone hanyuma turi kumwe na Jia Sane mu gakombe ku munsi w'ejo twayibonye uyu munsi rero tugomba kuza gufata ebyiri niko bimeze cyangwa iya mbere tayari bita Juma Kaseja ubwo nyine amaze kuba ayitambika ngo turafata indimu Jia Sane mu gakombe amafaranga 200 ntugayike rero aho uri hose ibintu bikugendekere neza cyane amafaranga 200 ashobora kuza gutuma umera neza cyane wirirwa neza amafaranga 200 ashobora kuza gutuma Jamindu wakekaga ko bitashoboka kuvuga ngo ntago narya pome. Cyane. Ni mbiri zawe rwose pome utibona vuba. Cyane rwose. Icunga nuko muzirangure. Ngo niji ikozwe mu icunga ikozwe muri pome ikozwe mu mwembe zose ukaziteranye kongeramo inkeri kabwo bwo gutaka. Igatuma kategori ya kane ya Jiasa. Hoteli, supermarché, kiosque, cantine, boutique hose urazihasanga. No kubazunguzayi. Baba bazifite cyane. Rwose. Hanyuma reka twihute tujye muri Rayon Sport batuzanira umukino bahuje na Gorilla ku munsi w'ejo rero habayeho ko bahura bakavuga bati se twatsinzwe ninde tugomba kwegeka y'insinzwe aho ni muri Rayon Sport muri weekend batsinzwe n'ikipe ya Gorilla ibitego bitatu kuri kimwe bitego bya Iradukunda Simeon
bibiri byombi ndetse na Twizerimana Onesime gitego cya cyari cyatsinzwe na Musa Esenu ku munota wa 9 w'umukino go rero baravuga batese dutsimbe gutyo bigende gutyo duceceke pe twiryamire ejo rero hari ku wa mbere baravuga bati rero ka duterane nk'abariyo bakuru ubwo ni inama njyanama ya Rayon Sports babandi bajye baterana nyine habaye nk'akantu muri rero kuvuga ati dukora iki ejo baraterana baravuga batese bagenda bahana ibitekerezo ariko abari bari muri iyo nama yabere kuri Grazia Hotel rekanyamamaze rwose kugira ngo tugire ngo nabona beshya ni Grazia Hotel hari kugishusha umunsi yarompuye ya Feruje baravuga ati dukora iki bamwe batereka hari ingingo tumwirukanira ijoro rwose ndetse n'ikipe tuyiha aba interim coaches bagomba kuyisigara ubwo perezida nyine yumva ibitekerezo arabyumva kuko bari bamaze gupanga ko uwitwa hagati ya Mohamed Nonde uwitwa Kayiranga Jean Baptiste Romain Marcel sinzi n'undi Mwenye wakubwa kufamu uisigarana, agatozi imikino ibiri siga ya shampiyona ndetse akanayigezaho bishoboka mu gikombe cy'amahoro. Aho bishoboka ari umukino wawe mukura bakina gusa. Ndabikubwiye. Uwi nonde bamurekera ikipe y'abagore rahari. Ko nabonye nayo bitoroshye. Kandi nayo bijo kubiwe. Ko nawe AS Kigali ni mutera wazeta amwirukana. Makuru mfite. Nasubira umvu muri agakina. AS Kigali ngo ikimutandika. Kuko Rayon Sports zabisigaje yizaberekanye ko yahuye n'amakipe atari ku rwego. Akongere kumbwiza ukuri. Baravuga ko Kigali ni mutandika bazajyana. Sadamu reka nkubwize ukuri. Bitari by'amatiku, bitari iki, bitari reka nkubwize. Nonde agomba kwiga. Ntabwo nkubeshye. Izi kubona ukuntu Rayon Sports ikina y'abagore bakina n'agakipe k'inyamasheke. Warayibonye? Sinabibwiye ndabwira ikipe irakina ariko niba ukina n'ikipe y'inyamasheke y'abana basa. Niba bari abana ukuntu bafunze ikipe neza nzeka. Kandi bari kibaza umupira. Ukabona bari kuwukoza. Barakibaza umupira ariko habura ikintu kitwa amahinduro y'umutoza. Mindura ibi ngibi kujya ngo ikipe nyihabye. Tariki 21 baracakirana na Chanaki. Na East Kigali izgomba kuzajya mu. Ndagiye impamvu nonde bandi kumukubwira. Ubundi nonde ubungo yabakwiye kuba yagiye kwikinira. Hagira bya Paris Saint-Germain bizabera hehe? Academy. Rada mushumo zabera. Ako azabera mu France? Ibi Paris niho ishonerera. Rero bira nonde yakwiye kuba yibereye Paris. Sinzi umuntu wamushutse ngo ave muri hariho. Wagira ngo azigumireyo. Yagomba kwigumira. Oya. Yatozaga yatozaga muri Paris Saint-Germain. Avaje muri Isimo umuntu wamushutse rero. Ndi kuba nyina kunyo kuko ari muri Rwanda kuzigira muri Paris. Kuko no mwisonga se yatoje abana. Mwisonga yatoje abana. Cyane. Ariko njye nonda namwe muri Isimo hanga. Ikipe ya Isimo hanga buri mukinyi kuri buri match. Ntabwo prime y'ibihumbi 20. Uko bakinze iranga. Ikipe iranga yakubiswe na Rwamagana izasaga ngo Joshua ngo ni iki? Ubita mbanza abakora ariko rero kuvuga ngo nonda tozereye subwo kuko babagure ntaho byavuga nanuze na nande ninde wundi bavugaga sustain na sustain none nibagiye ubwo rero akore kumubwira agati ya Kayiranga na Romami bakora umukuru nako agati ya Kayiranga na Kayiranga afatanije na Romami Kayiranga afatanije na Romami cyangwa sustain agafatanya na Romami aya iyo partnership kitigeze ro Kayiranga na Romami. Kayiranga yahita ishyiramo ba Roje. Ni ukuri kwima. Na ba Haji na ba Roje. Bahita ishyiramo Haji. Na Petit Score. Uretse ko nashyiramo ba Onana yego nibyo ariko na Petit Score ikibuga kijyamo. Yagikina. Ariko. Akajya guhangana na Bamanzi Ashraf. Ariko niba reka yari igihe babanza arangiza ishami. Ni na Plasma yakoze kuri Rebundi ni ingiyi. Gukuramo Eritsiye Ruvumbu Nzinga. Ajya Birizi na Ruri kuri Benji. Fazaro bashyiramo Ndegwe. Atiriste. Kuko ni umukreative ushobora no gushota by the way. Ashyiramo Roje akina nka Osarume akina. Barangije bamushyira ku icumi. Barangije bamushyira ku icumi. Gusa rero kuko. Bayimunyuzaga hejuru. Ako baramushutse. Ako baramushutse. Barazos. Bazimunyuzaga hejuru. Ako baramushutse. Gusa baramushutse. Ushobora kwangisha umukinnyi w'umupira hari. Baramushutse buri. Ako uziko kera ubundi umutoza yashaka ko ubuyobozi bwe bwabo buzavuga ati uramukinnyi ntashoboye. Yagushyiraga ku mwanya kuri match ikomeye nawe gukira ku mwanya wawe. Ubu cyo kumwe bitaru wawe kugira ngo bakwirukanye. So ubwo rero baravuga batese turashinjira makosa bamushinjira makosa menshi ko akinisha abakinnyi be yizaniye hari n'abashyira mu kibuga bagera kuri ndi Samuel ati wowe uri kumushakira isoko muri police turabizi niba uri kumushakira match kandi yaraje ataranakora n'imyitozo ingahe bati bintu byinshi mbese sinabikubwiye ariko wena Christian Mukamakanya urumva ntabwo ugiye cyangwa ntabwo ndukubeshya uretse ko
Birangiye rero president w'ikipe ya Rayon Sports. Rebe kuno saru bagenda uramunye umunyo saru umunye. Acece bari. Umunyo saru kuna bagenda. Acece bo. Bikifite umuceke. Buri osaru we osaru ashobora kuba osaru ubundi kintu gitumanya. Iki giye nabi kubiye. Ako nabi kubiye. Ibyanye gatatu. Nabo numukoze. Wewe nuko tutagwenda nuko tutazi. Nuko tutazi cyo azumbiriza afite mireza ngomba koza mu iki kibu. Abundi haje byanye ndo tukata kibanza. Haje se niba haje. Ajo jira onanera cyane ariko se ne yava mu nzira na nakapo na nakapo ariko se kandi jira umukize 11 none yakwica abantu ya mumara bamukize karindwi kibuga cy'umucuramiraho bana baramufata baramuheza ako disa ya ningingo none ntiwamurenganya yavuze cyo abuze ubwo rero bahana ibitekerezo akunda ringi guko numva banarengana nica gitegona cyo ari kugera akagitsinda ariko no utarahaye minota prince ngo nababanze agira ikintu akora ubwo rero jewe ku 10 yarangira birangira rero abari muri iyo nama bahaye umwanya president w'ikipe ko president uvuga nyuma aravuga ati bari bitwaciyeho murabizi bari bazi ko agiye kuvuga ati ibyo mwavuze ndabyemeye icyo kintu mukundi aravuga ati ibyo mwavuze byose nabyumvise ati harabo tutemeranya ati cyo mugomba kumenya ubu ngubu nibwo ikipe bakeneye ati ikipe ibintu kene nagaruka kwirukana umutoza nimwe bikene bamwe ari rutatire baravuga ati mwebwe niba mwana nane gukobera ikipe amashyi ku munota 70 murabona koko tuzagera ku gikombe cya championnat koko birashoboka ibyo bintu mwakomeye amashyi nabuze gukoma amashyi ikipe isumbirijwe murambwira ko muri abo reyo bahe badashaka gushyikira ikipe minota 20 mu kuva ko muzashyikira imyaka n'imyaka ako niko kantu umuyobozi wa resiporo arushije abandi bose baciye arabwira ati ibintu mwakoze mwe mwicaye hano nyuma yabaye umufani kireba ibintu bakoze ndabwirwa n'ikindi batari umugambi mufite musanzwe mufite mwajya gufana gorera n'ugomba gufana rero niba ikipe itsinzwe twatsinzwe amacu nyinshi mukomera wa kinyamashya none tugezaho dutsindwa mubona igikombe giteretse mugakoma amashyi none muraza kumbwira ngo mushikeneye impinduka izihe mpinduka mukeneye mwebwe mwakoze iki kuri kiriya kibuga ko gorira yaturushije abafana nzi icyitwa umubare byarabanje bumva barivuga barikaraga babaga dukeneye aba naba arababwira ati rero noneho ikipe nibwo ibakeneye ubu ngubu nibwo mugiye kugaragara rero kumara abafana bare gusa arababwira ati kuwa gatatu turagihuye reka stade zambara ubusa urebe noneho ko ibizaba gusa tuzatsindwa dutaha gusa ikintu gihari cyo ni kimwe ikipe ya Rayon Sports nawe tunayigarukiraho ikintu gihari ntabwo gufata umwanzuro wo gutegurukana hari ingingo waba uri kwihombya ku busa kandi ikindi kibazo cya mbere kinahari hari ingingo se imyaka 2023 bamwongera undi hari ingingo iyi sezono nayo bayimuhe nka test hari ingingo aramutse ave mu ikipe ya Rayon Sports amafaranga bamaze kunangana n'ubwatsi umunsi yo kwa hari ingingo bamwirukanye bakuru Pablo yasigaye bose ni staff yose n'abantu none se amafaranga baba mu rugo bari kuyura staff yose ayo mafaranga ko bayaguramo abakinnyi beza bano mu Rwanda bayaguramo Simeo cyane uso wa mbere uraje kumenya ko gusimeo muri umwaka mbere ukajya gorira wari ushinzwe kumushakira akaryo amenyanye muri rebara mbwa ati vuga uvuya nagasoje ari maze kumwanga ariko na Gilbert nuko byagenze eh none do buriya uwo bita Simeo wari yavuze ninde wafashe ndafashe simba muri godara ndo mufasha kamwe gurira atozwaga na siroma ni roma mise ikizamuka yazamukanye nayo yamukuye mbamukuye muri seke ni mpamvu rero yati nange kwima yavuze ati bari abasaza nta n'umuzi kwiruka tugiye kuba kintu akoze sino kwiruka umuntu abindi ndo ko turi kumwe urumva ngo yarabwiye ati ikipe abantu bayo bakinamo nta ntibazi kwiruka buretse nze kuba singitego cyo kwiruka kugira ngo bakonfire Alesa bacino ku cyambe. Ni cya kabiri, cyo mwizamu rigara kuri screen. Ni cya kabiri. Yarabirukanye bose cya gatatu. Urebe igitego cya gatatu cya gorira. Ni cya gatatu. Yabaciyemo ariruka ngenda y'Imana. Usaro warasigaranye. Bamugiye inyuma baraherekeza. Barwasigaye bamubonye bariruka naho bajya mu izamu. Ako nabikubwiye nawe wampeto wabindi. Mukanya turaje kumva gatera amasaro bigarukaho ngo nyine asobanura uburyo ki arasobanura uburyo bapanze match icyo bari bizenye bavuga ati Reya kuri possession ntabwo ya tuganze ko ntambara nta mwuka bafite mundi kubana hano cyane mu master nabaruje nari kubazana bakihanganira yee bakihanganira namuvuye ko Roger nango harimo Haji harimo Arsene bakina harimo Roger harimo Ndekwe ugakira mu master na Petit Score namuzana
bakajya bamusunika kugo hejuru be nka kirya makufura n'umugira gukinira hafi ya box petit score ntamufata muri gore n'umugira gukinira hafi ya box n'umugira kufura petit score kumwakabara nikoze ubwo rero Jean Fidèle arabwira ati rero mwikwirushya ukeneye kubinyuma ya Rayo abikore kubera umutima wayo ariko yiri kwishakira dore uko nuno zari wenyine mu kibuga duhamunye turi ngusimye ari wenyine do nuko onesime yihari simuzana vuye ari wenyine urumva aravuga ati rero mureke dushyire hamwe focus titanique ku gikombe cy'amahoro cya championnat cy'ara dusize cyane sano n'imbaraga nyinshi mureke dufate izo mbaraga dusigaranye tuzirunda runde tuzishyire ku gikombe cy'amahoro turi bikizavamo n'ivyanga ntituzitane ba mwana bamwe batavuga ati ari ingingo no mwanzuro ni bwafatiye mu nama ya rayoni ariko uretse n'ibyo ngibi baravuga bati mwitaye akundi rakati batatu akundi usubiye ibindi iyo sport cyoze mu mutozo cyo cyambere cyoze nagara umutozo yego wenda batoza ari kuza bose si Rayon Sports forum yari ifite muno minsi zashutse abafana ko ikomeye biyumvisha ko none ikomeye baba kibara gutsinda police kandi police yari ziko yarimaze gutsinda hapo police yamaze kwakubita bine ikina na apera bavuga ati ikipe rano batitsinda turabara ikomeye bisho akantu karabashuka bumva ko ikipe bibagiza iyi ikipe yaturutse kandi akinyo police batangiye kuruhana banamaze kunyumana Police rega ira mikino yapo yarabwo gatari nahizi match z'ibigugu ira mikino yapo kano rano yabagorera hazi umukino wa kabiri umukino wa kabiri babuze amanota eba ni ikipe irimo irabataka neza neza bashyizemo imbaraga zabo zose bazibari hari baraza kuva ku mikino yapo bakina imikino yose bakina imikino yose barimo barakina yabo ikomeye bagomba kuza kubona amaye manota n'umukino wa nyuma warabazonze nyine no n'amakino ya kabiri y'amakino ya Peace Cup no n'uburyo bayikina batereka 33 inyongera hagiye bashyize prolongation habura igitego yabawe ariko sha naho gaho batangiye kunanirwa Desperate ifatiye magana imbaraga zirabura. Desperate ifatiye polisi yaje n'urundi muntu Desperate sigaranye. Nizi mpande zabo ni sawa. Impande ni sawa cyane. Ganijuru na Eri. Eri ni muzima cyane. Mitima Isaac bamujyana amasezerano nacyo. Hakiri kare. Ukumva? Kipe ya Desperate. Bamujyana amasezerano Mitima Isaac. Kipe ya Desperate igomba kugura umukinnyi witwa ariko ari kina n'undi mediateur wa muntu we amurebye ndamubura fita bakaseri bake seri ariko ndamubura fita bakaseri bake kumushaka aragura Simeone rero yishyiraho yose Simeone arahenze mana nyine wiva ngo Simeone ubwe yaguhenze none yishyiraho ikipe nyiri ikipe yari oya nyine aracyari mu kigi kipe rega nyine nyiri ikipe ari none uzi kuno nyiri ikipe ari Simeone agaze muri 60 manager niko yambwiye ejo bundi kabanga nange yambwiye ko abakinyi bose bazamukanye bose nyine basigaje mu mwaka usigaye ufite amafaranga ugomba kuzabuga amafaranga make ntabwo wajisha nubwo yaba ari umuveteri akakinirwa n'ikipe mwino minsi ntabwo wajisha kuzajya munsi ya miliyoni 25 ntuze nawe arasoje muri gorira buriya Karema Eric nawe ngarasoje kandi ngo Karema yasinye umwaka umwe yarasinye ibiri yaje si ubwa mbere aje sakinye umwaka umwe ni ibi uyu ni uwa kabiri ese si yazamusezanye na Gatera n'ubushize yarawuteye sazanye na Gatera sakinaga muri siporo umwaka washize ngo wabanje mbere ni ibiri sizishize arayikinye sizishize se sakinaga mu nuzo nde kitamba na yarahari nawe anavunika ntabwo abanza ubwo we yabaravuga no yarangiye ni yarangiye kandi akari mari ko nagagoye ngahagaze niba ari 10 na oya kari bawe ntabwo yasinye yakonje amasiza muri rero muri gora nta kibazo urumva rero birago reyice ni mu mediteri tarisi isuguza ibiceri no nahagaze ndivuga ngo iramediane yabo irabijyana ngo bose bamwe bateranyije ngo bashaka miliyoni 160 170 bose ari batatu ukabaterura ukabatwara bose ajya ni Simeone Tarisisi na Jihad ubwo se kudakira bene petit gi simba nabyo ko ari bizi bya Porto Porto bazaguma kugurira iracyabafite yo umwaka Porto cyamukeneye urukumba ikeneye witwa Rene ahubwo se nkomeza ibyagenze gute azaravunitse ahantu yo gahari hano wowe hari hari kuri no serisharari wa muganga Jean Vander wa mu defenseur wa Ntuzi nabonye Ubwirundi mukunzi Vince we nabonye ari gerezana Ubwirundi Vince we ari gerezana Ubwirundi se no abantu bibagiwe Kayigamba Jean Paul Kayigamba wa muganga Kayigamba rero ashaka umupira za Ubwirundi defense dore ni ya defense Waruzi ni waruzi ngiye wone ya defense bakongiye mu se muri la defense baguze umundi mu defenseri barabafite nyine ikibazo gihari nicyo baguze ni Iragire Said ko nabonye ari free Iragire Said ari furi. Aya, amarirotse. Yavuye nayo. Baratandukanye. Uku. Ngura na Gorei babwe. Gorei yabiguze nabi yazicuza imyaka yayo yose. Ya gusa sumu de. Yese de garuka kigaka.
muno wakinye confederation ndari kinyari kumwe nandes nari nyuma defense nshimana David ari muri sofa ari kumwe nandes nari nyuma defense basigaye badafite batari badafite ya baguru no kato kato muri gorira kato samwe yari urukumva uzundi bago na Jamie burya yaza akava ku ntebe cyo na Jamie yaza byashoboka cyo bakifa nibyo Jamie yaza cyo bakifatira runaniro oya koronana ni wo usiye ya hafi ya gato ya ka eh nonana ni muri Kiyovu ahubwo muri ahubwo muri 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 AS Kigali yarimo abantu AS Kigali bafite bishira bafite saturo bura nuko polisi abakinyi babo babayeho neza ako bakinyi babo bakeneye gukina kiboko yakwigira muri gore asoha ubwo banamutize cyabakana mutize ushatse ndi nka gorana tenira kibonge kandi yavayo yavayo makibonga no mudefanseri n'ikipe nuko kibonga ikipe akinamo urukumva abakina ikintu cy'ambere bakina kuri pressure pressure bakina mu sukuva ngo ni ikipe nayo itanga ahubwo badefanseri bakinana nabo akuzi kuba uzi kuri bukine match imwe na mugenzi wa yakinindi n'undi yakinindi umutazi ngo ubanza munwe ako makibonga giye akavuga ati ngiye ngiye gukina na kare kari masoro bazamwongera nayo bazamwongera ako chatrone kabanga natagurwa bazamwongera naho siko kare mu burayi ira match yakinye akoze imyitozo itatu reka bari baramukandagino ryaraturitse gusoma ko baramubwira ati tubabarire rihambire Rayon Sports nta muntu twabona unyarutse wadufatira babonana rwose sako kufite nuko police iri gukuramo nka babiri hano muri goriye yatanga kabisa yakifatiye baramubwira barimo kabanga na mediateur umwe muri bo bafate simeo rwose ahubwo afayeho niho bagakwiye ndongera ni sigi irangi rya police bafashe simeo na nta mfara police ndeta ndongera ni sigi bafashe simeo na kabanga na nta mfara police ubwo mwe kabange yashami wanjye byabirangira mukomesha kimwe nuko mashami yakomeza kumukinisha muratsi kandi Samuel yagiye kujyayo ndizeye Sam hanyuma turi kumwe na Gorilla Games Gorilla Games serije bafite gahunda ya bet bilida bafite weekend jackpot ndetse na happy friday sinira gahunda ya sangiza duhere kuri bet bilida amafaranga 200 yonyine naraza gutuma ushobora kuza kubona amafaranga menshi ukoresheje uburyo bwa bet bilida uburyo bwa bet bilida rero cyo bizo gusoma cyambere no kubanza ugasura urukuta rwa Gorilla Games rw'eshatu akadomo play Gorilla Games akadomo com hanyuma urahita ubona yaranditse bet bilida ubundi ukandeho urasanga ama equipe menshi agiye atandukanye ugira amahitamo yawe nk'urugero ku mukino ubuze guhuza ikipe ya Man City n'ikipe ya Real Madrid Madrid itera umuntu hari sho kuvuga ati Madrid iratsinda half time full time yego kuvuga ati Manchester City irabona amakarita y'imihondo atatu utuntu dutoto tugenda tuba muri match amahitamo yawe tukagenda yavaga mu mukino bikaza kubyara amafaranga menshi washyizeho amafaranga 200 gusa iyo ngiyo ni gahunda ya BetBuild akaba na gahunda weekend jackpot nabwo ni ukujya kuri w'eshatu akadomo programs akadomo com hanyuma ukajya handitse GG jackpot ugakirikaho iyo umaze gukirikaho rero uhita ubona imikino icumi itondetse rwose itondetse imikino icumi wowe ugakora predictions zawe zose uko ubyumva mu mikino washyize amafaranga 500 ubundi ukashobora byahura n'imikino uko wabitekereje ukari kubihura n'imikino gaterura akayabo ka miliyoni icumi hanyuma muri happy friday bimeze bite happy friday inoti y'igihumbi nari buze gutuma ushobora kuza kubona inyongera 50% kuzamura igihumbi kuzamura uza kubona inyongera 50% ariko kandi akoreshwa ku wa gatanu kugera ku cyumweru kandi ku beti nka ku ikipe ifite byibuza odi ya 180 kuzamura birakorohera cyane rero muri Gorilla Games hanyuma gahunda ya sangiza cyangwa share gahunda ya sangiza cyangwa share kuno uri buze kubigenza ni uburyo ushobora kuza wowe kujya kuri account ya Gorilla Games yego yanaje nankubwira n'ubundi hanyuma wamara kwifungura wowe amaze kuba kwinjiramo yewe ugahita usharinga kuri mugenzi wawe wowe ukamuha iyo link ifunguye ubwo ngo bisabwa ko ukize ufite amafaranga 500 kuri account kuri account yawe iyo link 500 yawe yagumana akabeti hanyuma wowe hanyuma we iyo afunguye link ahita abona amafaranga nawe ahita cyangwa 500 ahita abona amafaranga igihumbi nawe ugakomeza uka nawe ugakomeza ukarya amafaranga 500 yawe nawe agahita abona icyo gihumbi so ngayo nguko rero uko bimeze muri Gorilla Games kabisa hanyuma Rayon Sports nibyo yatsinzwe na Gorilla ariko ubushize twumvishe hari ingingo yisobanura avuga ko avuga icyatumye atsindwa ariko hari umutsinze umutsinze naryo agomba kuvuga nawe reka atubwire ibanga yakoresheje ibanga ryatumye Gorilla cyangwa se Gatera Musa n'abakinnyi be batsinda Rayon Sports mu byo yagarutseho avuga ko mu bari biga umukino
bavuze ko Rayon Sports cyambere abakinyi bayo ntago bazi kwiruka bo hagati nibyo kandi icyakabiri ngo Rayon Sports ifashe umupira nti utinda kutakaza ngo byabyoroshye akoskare mu vres ikindi ngo 1.77 Mwenesha kuirenzi Sikole wema mvresi pa atinze polisi Eee Kuko mediani ya polisi seni bando wa sabari imu Reka tukumvega tera musarero avuga ibanga ndetse n'uburyo bari bize mbere yo guhura na sport donc imibare bari bakoze mbere yo guhura na sport kandi yabaye successful reka tukumvega tera musa twe tugaruke mu kanya dukomeza na sports zone iyo wa kabiri tariki ya 9 z'ukwa gatanu gatera musa bimeze bite Rayon Sport wari kubitishije iki cyambere navuga nuko inshimishije nkuko bivuze ikonvenka ni niyo yari intego intego yacu kwari gukina nyuma yo gukina kuko buri munsi yukinye neza cyangwa se yugerageje gukina neza akenshi ufite amahirwe menshi yo gutsinda match ndishimye kubera ntsinze match no munsi icya mbere strategy ya mbere nari nzi ko mfite ubushobozi bwo gukina icya kabiri nari nzi ko nitunakina ntago bari buze gutena iminota yose kuko mfite legend bashobora kwirukanka kugenda no kugaruka nari nzi ko nubwo bambanze igitego konsinya mbere nababye ko tutagomba kuva muri match kugeza ku munota wa nyuma igihe umusifuzi ari burangirize match nibwo turi vuve muri match ariko bagerageje no kubikora nibyo nabasabye ni nayo strategy nababwiye kabone nubwo twatsinda ubwigitogo birashoboka muri football niba tubanza ntimuve muri match dukomeze dukine uko twabyumvikanye dukine ibyo nababwiye njyewe ndabizi ko nibagerageza turakina iminota itarenze 70 wenda tugakomeza gukina kandi twabigezeho icya mbere bafite abantu bafite experience icyo kintu cya mbere bakagira technique ariko technique turayinganya twebwe dushobora kwirukanka bo ni bashobora kwirukanka dushobora conserva ballon mu buryo bwose bushoboka ama move yose yo hagati ndayazi imihanda yose nibyo nababwiye ni nabyo twakoze icyo cyo nange ndabizi tactiquement ndabizi ko ndi for ndabizi ko equipe yange yabishobora mu buryo bwo gukina icyo cyo nta nikibazo nari ngifiteho nanizeye wenda bya football birashoboka umuntu ashobora kugutsinda ariko nanizeye ko mu buryo bw'imikirire nta kibazo ndi bugire ni nayo mpamvu twabashije gutsinda ni bisanzwe message yaduhaye ni zisanzwe izo yaduhaga kisa cyo ambiye ama mureke kukurikira amagambo kuko nubundi nimwe mubivuga abanyamakuru n'abandi sinzi hano mubikura nimwe mubizi ibyo byose rero biravugwa ariko mu kuvugwa ngiyewe twaganira ngo ngo mubyihorere mwe mukine nkuko musanzwe mukina nta kindi ni nayo message yaduhaye kandi twagerageje gukina kandi byanakunze arabura ibintu byinshi cyambere nuko kuganira cyane n'abakinyi tukabereka intego tukagira nabo bashobora kubatwara wenda kubatwara hanze nabyo birimo ahanini ni mentale cyane nico kintu kibura tugeze aho abantu bashobora kudufasha kubatwara tukanabigisha tukanababwira bakanabibona ko hari abantu bari kujya hanze ndakeka ko bose bakora iyo effort yo gukora cyane mureba no mubwira ni ikari tuzanye ni yakabirura y'intiza ubita gatera avuga ati narayivumbuye agose ameni banga niyo atabivuga muri interview niyo atabivuga muri interview kuri itiruka je ni sinde ba media na bakipe ko mureze police niyo media na yonyine tihuta nyuma ya Rayon Sports Ese urumva kana ko yakiyo Fraud wari picu na bet ibyo baba bagenda none iyo wongeye mu GG ugenda nk'ingeragere no uvuga ya police ya police ndubonekana na bonere na bajye bayikutera rwose byose uburyo bo uburyo baguruka uburyo babagenda babihuta cyane ya sefu Rashid na Jo nyine ubwo gateri banga nsanze nge mediane ahubwo none nange none ugende uko gatera yorosoye icyari gihishe ngende uko nahita mbikora rero ndi hari ndi mu France nta ngora mwe muri bara gatekera mu petit muto bashira monde agatende ku naroje ndekwe ni nimero 10 cyangwa ashobora gukina ku mpande kandi mu creative so media tele nyo ushobora gutuma washyiramo roje aho ukoroje nusho roje ugakuramo saru cyane rwose birizo gatumuzana kuri bench kugira ngo abanga batanu yego cyangwa suga shyiramo birizo ajamo kinisha mu buryo bw'abantu bakina bajya imbere apana ku mukinisha yego nyine ndikuvuga ubwo kubera ko nyamanga bari batanu kuri bench abundi munyamanga bajya mu kibuga bari batanu babajya mu kibuga ba Rayon Sports bari wasaruwe Ojera abari Ojera abari Esema abari Onana na Nambi na Ruvumu abari atanu mu kibuga ubwo seno ya saruwe yatava muri 18 byajya hitwa biriza gahitaza yego birizi yamara kuza ugahita winjiza mu master na ugahita master cyangwa roje
n'umuruko mu cyamucyo gasimbura Salomo cyane rwose wabone ibintu byakomeye bakumura uvumuga gashyiramo jewe dore mediane wabone ibintu byakomeye ugakuramo esenu uranakataka ugashyiramo ndeko kuri experience ye master agomba kuba mu kira kibugo nta nubwo master agomba kubura muri cya kibugo umuntu iriya mediane agomba kuba arimo sinibaze ni mpamvu batabaza byakwanga urujuka muzana ko nakindi wamuzaniye akaza kamusimbura uri kumutsa kuri police eh hano kuri Kigali Police Station soso ko mu gitondo nese njyari ya Elmer namusanze mu mwitozo nuva ngo reyo ikeneye mediane kuko amakipe yose yayivumbuye kitagenda kandi mediane yabirahari gende none ari bagiye gukubitana none namukura ifite bamenye gihugu babagenda amasasa arya bafite uno ashira aba arimo Vensa aba yiberaho ngaho inyuma y'icicikira Patrick akaba arango yo n'inka na Ashrafu hafa mukogosha bamusunikira buri segonda arasinyara no cyakipeti kitwa gutya tati eritatu abaca mu mana viruka nuvuga ngo mipira aho mana zareko nta kibazo eritatu gusha kwaganisha urugonda mukomeje ndamukomeje ko ganisha uruzaje ajya kwisanga isange mukogosha musabiye inyuma bamusabiye ho bose ari bazi. Nyine rwatugera naho ugomba kuza kanyine. Akaba ntagihindukira we. Ubuje bahunga. Yagitego. Tego simbe yatsinze. Bo baramurebaga bose bagenda bihegetse bagenda gutya. Yarangije. Wowe na Samuel bagenda. Yarangiye gwi. Akuzuko kigo bagisaga. Kandi bajya ahantu hamwe. Bagendera ahantu hamwe kandi bose bagenda position. Kandi wowe ikiza cya mitima Isaac. Mitima Isaac nabashaka. Mitima Isaac aragusanga. Aza gusanga. Niwe wakabera ari muhari kuko bose nta numwe. Kandi mitima Isaac ikiza cya mitima Isaac ntashaka gusanga ari muri Silifari. Oya. Agusangira inyuma kufuka yitera ukagenda cyangwa se kagira inyuma akuziko Rayon Sports cyane kenewe bahindure hari ingingo niba ushaka gutsinda ukura Rayon Sports ugomba guhindura n'ibintu akisigo mitima agomba kuba arimo Rayon Sports nicyo nicyo cyambere urumva umuntu bita master agomba kuba ari mu mediane osore yatugaragarije ko ari umukinyi ukina ruko Rayon Sports iri gukina ifite umupira nyine yo yufite ruko ubundi soro we match yakinye nziza ni ya police ari cyane rwose hari indi yakinye none nakeke kwera ko migi yarari mu cyo kibuga migaje na nkaba wasaru none babanganye ngo zidane ga nihuta buri zidane ihuta ruko ufite umupira sese bona wari nawe yihuta ruko ufite umupira gore rwo kuhiga ntabwo ukundi kujya kushaka ubona abashyimo tuvuze donc badakwiye umwanya wo kwirukansa mediane bose ubabona uko bafite umupira batafite n'umuntu ajya kuhiga kandi aga police nigeze kurwamo na Rayon Sports kubera Saro nakuye muri Rayon Sports kubera uje yo uje yagiye yizirika ku nza so bwo bwo rero ngaye nguko uko byifashe muri rusange hagati ya gaterano ndetse n'ibanga yakoresheje kugira ngo abiyatsinda ikipe ya Rayon Sports ngira ngo nabandi batoza bumviye ibanga ya donc nibanga atanze kugira ngo utsinde Rayon Sports koresha abakinnyi bihuta banafite focus imbere izamu bashobora gufinisha gukora akazi kuko gorora ibyo bishoboka ko iba ifite abakinnyi batari clinic imbere izamu yashaka gushira ibitego byinshi afashije abandi batoza yafasha abandi batoza rero kumenya ibanga ryo kwandagaza ikipe ya Rayon Sports reka dukurikije ubutumwa bwa Intracoffee rero nziko ari ikirungu y'inkoko zawe zikaba zatera amagi yuzuye umuhondo kabisa yuzuye hanyuma ku nkoko z'inyama ni amasegonda hanyuma turaza kumva ubutumwa bwa ingufu gi bafite inzoga icumi y'amoko icumi y'inzoga rero barimo yitwa Medor wabonye wa muntu uyikeneye irimo Medor hakaza Medor uraboneka cyangwa ya Rio Castro urayibuka se kaka Rio Castro kirimo kategori nyinshi mililitro 200 205 25 ndetse na 750 zirahabaye rero hariya muri ingufu gini limited bafite iyitwa Rabiant nayo irahabaye ariko kandi banafite iyitwa Club House new club bakagirana new bafite club bakagirana new house hanyuma bakagira harya yo bafite ni hometown na hometown ni hometown bakanagira rero amoko yose atandukanye ya bakabamo na nguvu apana nguvu gini rero ya ndo amujene wayagwa kundi eh so bwo rero reka tubumve twumve na Rwanda Form kuko uramutse wariye igi ry'inkoko yari Intracoffee ukarenzaho Medor ukiryamira kuri Rwanda Form urumva hari kiki cyagisigaye ubuzima babwuzuye ubu ngo nyine nka nijoro niyo mpamvu nizi advert twazegeranyije ubundi nijoro ikabukira migi urenzeho Medor wiryamira ku Rwanda Forum bitema kagika cyangwa se kuko yari yiruye yari icyo Intracoffee zi bazo kubita udushuti dutatu twize twara yo Castro gire nushaka iyo Medor ugiye tugera makuru kuri Rwanda Forum reka twumve rero Intracoffee zi nguvuge ndetse na Rwanda Forum twe tugaruke mu kanya
twinjira muri gahunda zitandukanye tujya muri CAF Confederations Cup ikipe ya Mugaranzi yageze muri Tanzania ariko umutoza wayo ntiyemere kucara kuri bench se biraterwa n'iki reka twumve abafatanye bikorwa twe tugaruke mu kanya tujya ku kibazo cya Dylan Kerr umutoza wa Mugaranzi Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi abatangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengera ikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye Ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0785 30 29 52 Cukubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereza kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba Gura matero utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa dusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matero ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Roko gahunda zifasha no umuntu arimumbwira ati wa muntu ari kumbwira ngo medore yanditse ngo muri abbreviation ngo kugira ngo nibwirize cyane ne suri hari cyo yamburanye uko abize nabyo ko mbize ntacyo yakubira uriya ntacyo yamburanye kabisa medoro nzamuha ubwatsi ahubwo atinze kugaruka mu gihe wa Kigali ngo muhe na Royal Castro nako nahari nagari hapa eh ameze neza ameze neza afite ubwatsi ahubwo ni igaragaza utuntu twiza turatuzi kwa Krista eh mwene abega Ngene abega ni garagaza afite ubwatsi. Adukabukire nkangahe twimenye. Asubire kumugana. Ari byo kuna bigenza? Natwe tuzi Anyway, yampaye umuntu muzima. Eh, ura mujene bakorana? Eh. Mwana mwiza byata. Nubwatsi. Ni itware neza nyine. Ubwo rero ndavuga uko bimeze wo bita mu ZDB ariko nijoro yari yambiye. Ah, urumva? Bamwita Tumaine Jean. Titi. Tumaine wa mutara mwakinaga bia. Titi. Eh. Ameza. Ugira uzuko nya tujye guhura. Ni match ya Palestine none nje ndaguhura. Waza se waza tugahura tuvuye mu myitozo ya Ajax. Nje ndazurira mvuye mu Samoy. Wo bita Tumaine rero uratumiwe uyu munsi. Serge ngashaka kongera kugutera. Tumaine ndashaka ngiye kukujurira Samoy nono. Samoy azi cyo nakinye se saa 10 n'uturangije tize. Samoy se suri. Ngakomerezaho. Samoy ndi gonde buva uyu munsi. Eh urabumugezeho Samoy na 15. Na 15. Ngiye macaje ningira ubi tangaze rayivu. Ngiyewe nange rero ko ni ibintu bimeze. Ndaza kumujurira kandi ari. Ubwo rero Tumaine kabisa ni umutoza w'ingufu cyangwa se physical coach. Hano afite na gym by the way abatangiramo ayo masomo. Hariya katikati imbere ya handi yitwa S. Imbere ya yanyu bafugishuko. Abaraje yose handi umukara. Eka? Eh amwe abara mapine y'imodoka. Usuko nari nabuzanye hari hafi. Umuryango gutyo winjiramo direct. Hari hafi kuzamuka gira no muri apo nzanje. No tumaye nakorera uzagende abaza abukore. Iryo tuza abaza rigabanya. Ari byo agomba kugabanya nzaye mwere. Tuzo ryo biragoye. Abo rizinge. Eh. Ushaka ko nzaza akankurira itako. Genda shaha ari cyane. Nzameze nkuru itabigira imana pe. Pa kazazi ni jewe. Kazazi nzakagere ni. Ubwo rero ngaye guko mu gihugu cya Tanzania Serge ikipe ya Maromo Garants yamaze kuba yasesekara iyi ni ikipe muri Afrika y'Epfo nayo ije gukina igeze bwa mbere muri kimwe cya kabiri na Yanga bose nabo ari muri kimwe cya kabiri ariko rero ikipe y'urugendo rwarayiguye yahageze ejo nijoro ariko ikaba iri gutozwa n'umutoza iyi Maromo Garants izahura ni Yanga mubona yitozaga ejo bona ubita Harid Aucho
Nibisuka. Noneho uyu mutoza wayo bita Adilan Kerr wabonye ko wo bita Stefan Aziziki ejo niwe wabaye umukinyi w'ukwezi kwa kane muri Tanzania. Yero ni graphic ya match ejo n'ejo saa 10 za hariya twese za turi saa 9. Nukuvuga uyu mutoza witwa Adilan Kerr niwe watozaga Gor Mahia iri mu matsinda rimwe kumwe na Rayon Sport. Kandi yotsinda ruzi ko harimo Ese Marije, harimo Yanga, Rayon na yari Gor Mahia, Yanga, Rayon na Ese Marije. Cyo gero Adilan Kerr nibwo aheruka guhura hanganye na Yanga. Uburatoza mu Garance kuva mu kwa mbere. Noneho ikirimo ejo nawe mbona interview ye nabonye nka saa 3 z'ijoro South Africa bari bamuganirije. Hari radio yitwa kimakuru kitwa Kickoff kibayo gifite na radio na televiziyo yitwa Kickoff TV avuga ko ngo ababajwe no kuba atarabona work permit yebaba ngo ntiyemerewe gutoza ari kuri bande touche atarabona work permit ko yarafite yarangiye mu meza birashize ngo arubana no kubona indi rero ubwo je nibatabona Adilan Kerr kuri bench abona yanga igize amahirwe rero kana hakura mu hota biyoroha Marcos yatoje astoreza kuri telefone singi yatsinda yangi wapi Maro Mugarantsi rero ni ikipe isanzwe. Ubwo rero ejo biruza barwa. Yanga ni kuramo ikipe kugira abantu babyumve neza itagera ku mukino wanyu. Direct site igera ku mukino wanyu. Returi rero seze. Hari ya South Africa. Ubwo rero muri Yanga rero baritegura. Ubwo ni ikipe yagaragaye akarere by the way Kaseka. Niyo kipe abantu bose bategemeye. Cyane. Ako zuko rero yunisigaye. Sudan rya nta kipe irimo. Yakazavuyemo zose. Ni kipe yini sigaye. Uzi ko na Zamalek bakina umukino w'ubwa usifuwe na na wikunda. Sifuwe umukino w'ubwa. Ubundi akona n'ubwa wibise. Ahubwo match ya na yamugoye na abana barabo. Aseke mosinda bibiri. So ubwo rero ngayo nguko reka tuve aho ngaho tujye muri UEFA Champions League. UEFA Champions League uyu munsi rurambikana Real Madrid versus Manchester City. Serge uyu munsi ngiye nk'umufana ukomeye wa Real Madrid. City irakubitwa ibitego bitari munsi ya kimwe n'igice. Ahubwo nibutse ko hari umuntu ngiye rwose iyo bita Estadio Santiago Bernabeu nibutse ko hari biraba ari bicika seri tsigato nibutse ko hari Toni Kroos arahabaye nibutse ko hari umuntu wambwiye Valverde arahabaye nibutse ko hari umuntu wambwiye witwa Serge uko gisoza nambwiye ngo mushakire Predix ashaka ku beti Real iratsinda hejuru y'igitego kimwe n'igice muri mukino Real yabona ibitego donc ira muri bibiri icyo twiye mu cyavamo ibitego bitatu. Match yose iraboneka mu bitego bitatu. Bitatu biraza kuboneka. Wabonye. Uburyo Real bavuze batiriko. Kandi Real iraza gutsinda uyu mukino. Real win yayo rwose. Ikindi. Irashoboka cyane. Real win kandi umukino uraza kuboneka mu bitego bitatu. Ndumva ari ibyo kabisa. Ubwo rero ikipe ya Real Madrid irakira uyu mukino mu kanya ku isaha 3 za hano I Kigali kuri Santiago Bernabeu. Ubwo rero abantu bazi ko bahabaye hanyuma mbere yuko twinjira mu bihembo byaraye bihawe abasportifu ndetse n'amakipe y'umwaka muri Laureus Awards reka twumve ubutumwa bwa Nobilis Jeune Matera Dodoma ndetse na Brufre arya Jeff Fizzo tubwiye gute Nobilis Jeune ngo azatuzanira gukora ko ni utaha muri zirance z'inyamata ngo ku wa gatanu ngo azanye ubwatsi bwazo Nobilis Jeune ngo ngo ni vuba vuba Nobles Jeune na Sentinelle ndetse na Matra Dodoma ndetse na Blue Flame kabisa hanyuma ibikoresho by'igikoni byose cyo bita kitchen materials mugende mu bihahe nabonye hariyo abakobwa beza cyane bakubwira bati iyi bakure cyangwa se ingemeri ingemeri ibintu byose rero hariyo amakwizineri ya gaz ibintu byose rero hariyo ushaka cyose arahita ukibona bihabaye hanyuma undi uko mumagara turuko riri kunyereka ngo yitwa ngo ni staff Odette MSK help nguyu bimeze bite. Ubwo rero mugende mugure ibikoresho byo mu gikoni utubati twiza twa twibyuma bashaka amasafuriya meza cyane na za mivero burani zabo. Blue Flame rero cyane mukanya ndabacaho mbasuhuze na nabakanguriye gukoresha abakobwa beza cyane bananyambutse nkabona bonye muri uri nabonye muri video baje kumubona. Ubwo rero tumwe na Nobilis kinyobwa kabisa cyane guhara I Bugesera Jeff kwa gatanu azazana ubwatsi tubereka abantu Nobilis ko bimeze kuko kwa gatanu
no munsi wa show up cyangwa se wa wa expo kwerekana ibyo twamamaza urumva ejo kwa gatano gore rizabihari kwa gatano gore ribihari izabi nahari kwa gatandatu ingufu gini tuba tuyifite ijana ku ijana tugomba kuba tumufite aha yego hanyuma kindi kandi ngufu kwa gatandatu kwa gatandatu tugomba kuba zibaza kwa gatano kwa gatatu gatanga ibihembo cyane ikindi ugubona nobilis ugomba kuza nobilis kwa gatano ugomba kuza tukayerika abantu yego tukanamwaho tukumva niba koko igenda ari original yego abantu tukabwira ubuginywe bwa nibishobora kujyana nayo niko bimeze hanyuma kandi ushobora kuba nkuye nobilis ukaita wiryamira kuri matera ya dodoma cyajyabino no ubu Nwango wari ibyo byatekeye mu isafuriya yo kwa Blue Flame kako gaze kawo keza ukarenza ikinywa cya nobilis ya sentinel Hita wigaramira kuri matera dodoba ibintu ni buke ungaye sha twagiye rero nafatanye bikorwa batandukanye maze kwabwira Blue Flame Nobilis ndetse na Dodoma Mattress Inyango nziza ni iryoshye misango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis guta gin nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis guta gin na sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries ayi watu mu Bugesera mu Karumuna tunwe mu rugero ariko ikindi nizinwebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0788 391 883 cyangwa 0789 471 436 Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri afurika y'urasazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Meg in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL magodoro dodoma I want to buy kitchen materials any idea about the place Oh yes I use Blue Flame that seems to be the best burner in Kigali Welcome to Blue Flame witwa tumaina nambye ati rero umbarize isaha kabisa twahurire aranyandagaza cyangwa mwandagaze ariko ngo wenda nimero kwa mese gahunda ya gym nyine ngo arabanza gutsinda kuri BR akunege kaze ariko ngo wenda nimero kwa yohereze kuri WhatsApp rwose Jacques Agenza isabukuru nziza cyane isabukuru nziza Kagenza Jean d'Amour isabukuru nziza cyane muhungu w'urusizi kibaza no muri imana ya Nzere yuko no munsi nyuze kuba ari byiza cyane. Aya ya, Jean d'Amour, Jean d'Amour. Sa ukuru nziza sha. Komeze kugira kugira urongo by the way. Kuri kuma nimero yanjye. Ya ya. Uri yo rugo gwituye ya Said. Nako rugo gwituye. Ngo mara urasangaye mbira mubwira isa. Samoya ni gice. Samoya Camille. Katikati samaya na nusu nareka ndaza kumwandikira mubwe ko naranje nje ni direct yewe ko muvuye kanze mwandikire jewe ni vuba vuba mungane wa mu DJ bita Didman nufita karuka vanga vuba vuba hanyuma ubwo anniversaire akagenza se bimeze bite kuvutse ari ugura se sabyumva arambiye ngo mungo murashyiraho bwatsi ngo byumwe wigize akasafite iki kibazo Aha. Mugiye turavugana byo gatsaba biretse. Bamwita Tumaini, Tumaini ariko Tumaini yari inshuti yanjye kera mu buryo bwa Byo gatsaba biretse. Buri bwa buryo. Umva poko, akoresha poko atsa manu. Uzukuranya ndiki? Mundaba ndu umusi, ngo araba ari umusi. Ubundi
Tumaye ni kera. Koko tawaye mutoza se kugira ngo umusifuze. Tumaye ni kera. Hmm? Urumva? Jaga itwara neza se? Tumaye ni nigeze kumubona kinira kigo cyane ni YouTube. Inde? Tumaye nigeze gukina icyo. Yakinye no mwisonga wowe. Si kera si kera. Habwa na kinira 17. Si kera ni Murani. Amurani bari bwo bizu. Ndumva no muri 17 yararim. Tumaye tumaye. Mhm. Ah, kumbe afite gym nkabaye bo bwedure ni foto ngiyimise nyibona ari muri gym kweri. Jean Titi pira azinimishane. Hanyuma rero hariya I Paris mu gihugu cy'Ubufaransa ku mugoro babyari ibiro Lionel Messi atwara igihembo cy'umu sportif wahize abandi muri uyu umwaka kabisa. Leo Messi ubwo bafashe nka sezo urumva no mwaka wose 2022 yose. Kuzarwa harimo igikombe cy'isi harimo ibiki byose bagakombina Lionel Messi rero natwaye igihembo gikuru hanyuma rero hari ba Lisandro Martinez batwereka amakoti meza cyane ba Lisandro Martinez imbumbe yari habaye na madamu wayo ntago Martinez yabo kuko no baje gufata igikombe cy'igihugu nziza ya Argentina babanye Lisandro yarafashije abavuga ati twebwe uburyo Messi arebe avuga ati twebwe nk'abadefenseri twakoze Yoga bagatuniga ibihugu birimo mu Faransa dutwara igikombe cy'isi atamateka twakoze ninashikirwa ati nubwo ngwaye kirenge atariko ngiyeho na madame wanje hano titwaje gufata igihembo cy'ikipe cy'igihugu ya Argentine niko bimeze ubwo rero wabonye Lionel Messi hanyuma rero witwa Team of the Year ikipe y'umwaka ni ya Argentine Christian Eriksen yahawe igihembo cya World Comeback of the Year umuntu wagize ibyago agahita agaruka mu buryo bworoshye cyane uribuka ko mu gikombe muri ni Euro ni igikombe cyagihe ni Euro Christian Eriksen apfa ni muri Euro apfa oh ni perezida w'ikipe ya Argentine wanyu bita Carlos Puyol ngo siwe Gorero bara habaye bavuga bati rero katikati. Urani Piyoros? Bura Piyoro numwe mu defense. Harabarajanira ubwatsi nimugoroba. Bura Piyoro numwe mu defense. Iki gihembo rero cy'umunsi yatwaye umuntu ugifite kenshi bamwita Roger Federer. Tennisman. Urumva? Newcomer of the year Carlos Alcaraz. Christian Eriksen nabwiye ko yabaye comeback of the year. Umuntu ufite ubumuga yabaye Catherine De Brunel hanyuma Action Sports Person of the Year Award yacyahawe Erin Gu Sports for Good ubwo ni nka kampani yakoze byiza muri sport abonye Christian Eriksen cyahawe uwo bita kampani bita Team Up ubwo rero congratulations to Lionel Messi muri NBA Los Angeles Lakers yarayeretse Golden State Warriors ko batiganye ikabukira amanota 108-101 mu mukino rero wa kane wa kamaramaka ya kimwe cya kabiri cy'uburengerazuba bwa NBA kugeza ubu Los Angeles Lakers irayoboye n'insinzi 3-1 ikaba isabwa insinzi imwe gusa mu gihe Golden State Warriors muri best of 7 isaba gutsinda match 3 zikurikiranyije match 3 nibikora bazayihe igikombe Miami nayo yazije kuba rero ibona intsinzi yayo ya gatatu itsinda New York Knicks 99-101 ubwo rero Miami irayoboye Miami itsinzi kuri imwe Miami itsinzi atura muri na Boston nizava hagati ya Boston na Philadelphia So rekora tubashimire saa munani zageze reka gahunda za biteni zikomeze muri gahunda yo kugira ngo hatagire gahunda igongana n'indi wabonye Stephen Curry yaratsinze 531 ariko bareba mucenzi bari banamwisha tuzasubire ku munsi w'ejo